mu by'ukuri ingoranye byapfiriye byagenze gute kugira ngo amuri shansi zose nawe nyamwe yamanutse mu gitego kimwe yego imbere kwanza ya byose dukwiye gushima imana kubona turonse atatu kuko niyo twari dukeneye niyo manota twaje dushaka kuko yari ingenzi hama nago twayaronse bigoye kuko wabonye ko twaronse okazio nyinshi ekipe twayirushije ahubwo twabuze gusa kuzitsinda okazio zose iyi minota ya nyuma baratudominye twaronse umutuku kandi urevye ni ekipe imaze gutsindwa ari minota ikina ishaka igitego kugombora hanyuma Samuel mufite match ikomeye cyane mu ikipe ya Musanze ari ya kugorohera none match nabonye abataka ba Musanze bavuga bati byo gukura ku matata atangamo no kuzibagira mu by'ukuri ni match mwiteguye gutera Musanze match zose tuzitegura kimwe zirakomeye ariko match ya Musanze impamvu igoye n'ikibuga cyabo ikibuga cyabo ntabwo ari cyiza ariko muri byose intego dufite nayo gushaka tatu muri ekipe zose bishoboka bidashoboka ariko tukena tatu ndizera yuko tuzayakuraho tatu kandi neza hanyuma ni icyo wasaba abafana bamaze basa n'abacitse intege nyuma gutsinda na cyo kugana na mukura basa n'abari bacitse intege ariko nyuma y'amacyo yasi kigali urabona ko bishimye icyo wasaba noneho kuri macyo ku cyumweru abafana icyo nabasaba ni kudacika intege kuko iyo dufatiye twese hamwe tukajya ku murongo umwe twese abakinnyi ubuyobozi abafana ndizera yuko muri umwaka dukwiye gushika heza dukwiye gutwara igikombe rero mu mbaraga zabo kuko niyo mbaraga dufite y'abafana itwongera imbaraga kurusha izindi ekipe nibacika intege bakwiye kuza bakadusapotinga tukareba ko twacura tatu buri munsi intego iracyari igikombe cya shampiyona igikombe turagikeneye kandi kibizashoboka inshallah